Kabisa Patience akaba ahushye mu ifirimbi, avuze ko umukino urangiye. Ikipe ya Rayon Sport ibonye amanota 3, ikomeje kuri aggregate ibitego 2-1. Igitego cyatsinzwe na Biramahire Bedi Christophe ku munota 74. Ikipe ya Rayon Sport ikaba igeze ku mukino wa nyuma izakina n'ikipe ya APR ku cyumweru tariki ya 4, ikomeje kuri aggregate ibitego 2-1. Imikino yombi yaba APR na Rayon Sport zose zikomeje kuri aggregate y'ibitego 2-1. Hanyuma rero nuko umukino urangiye, Rayon Sport ibonye intsinzi yo kugera ku mukino wa nyuma. Rigoga ndetse na Kayishema, nimuganire na Bedi Christophe rutaza mumeze neza muri ino minsi, ababwire imbamutima ze ikiri kumufasha kwitwara neza muri ino minsi. Urakoze cyane kuwiteka Mugaragu ndetse na Olivier. Iminota 90 ko mwabivugaga irarangiye, ikipe ya Rayon Sport ibonye itike yo gukina finali y'igikombe cy'amahoro 2025, isezera ikipe ya Mukura Victory Sport muri 1/2 kirangiza, iyitsinze ibitego 2-1. Umukino urangiye kuri Stade Amahoro, igitego kimwe nicyo kibaye itandukaniro, cyatsinzwe na Biramahire Abedi. Nk'uko babivugaga, Biramahire Abedi Kayishema turi kumwe n'abahangaha, twagombaga guhita tumwakira. Nyemerera mbere ku kibazo cyanjye cya mbere, Abedi waje muri Rayon Sport abareyo batabyumva, Abedi kuva yakandagiramo navuga ngo twahoze tubara imikino guhera i Huye muvayo mujya kwa Muhazi mwikoza mu karere ka Rubavu uratsinda, bya bitego noneho abareyo bakeneye umucunguzi nibyo urimo uratsinda. Abedi, ni inkuru nziza kuri wowe. Ndishimye cyane, icya mbere ndishimye ko tugeze kuri finale, kandi nkaba nishimiye ko akazi banzaniye mba ndi kugakora fresh. Niki kintu kiri kugufasha? Icya mbere ni discipline no gusenga no gukora imyitozo cyane no gufatana na bagenzi banjye. Abedi, gukinira ikipe nka Rayon Sport, umurindi w'abafana, cyaba ari kimwe mu bifasha umukinnyi kwisanga mu kibuga ndetse bikamuha n'imbaraga zo gutsinda? Birafasha cyane kuko nagiye nyine amakipe akomeye nka Sfax ni gutya byari bimeze, nagize ka experience gato, ari mentalite nize hanze tu, biramfasha nyine gusanga nkanga bikiyongeraho n'abareyo, biba ari fresh. Abedi, ibitego 5 mu mikino 4, dusoje umwaka, turimo turasoza umwaka, umuntu avuga ngo ni Abedi uri gutegura umwaka utaha. Kuko n'ubundi nasinye muri Rayon Sport amezi 5, so nari mfite gahunda yo gukora cyane nkareba ko nasubira hanze. Reka nkore cyane shampiyona nirangira. Gusubira hanze cyangwa kuguma muri Rayon Sport? Nzabimenya ino shampiyona nirangira. Intego ubu za Abedi noneho ni izihe? Mugeze kuri finali igikombe cy'amahoro, shampiyona murayoboye. Intego zanjye kimwe n'iza bagenzi banjye n'abayobozi ni gutwara ibikombe byombi. Gahunda ni gutwara ibikombe byombi. Urakoze cyane Abedi. Urakoze nawe. Uwo rero ni Abiramahire Abedi Kayishema, igitego kimwe rukumbi atsinze hano kuri Amahoro Stadium. Bibiri byombi bya atsinze Mukura ahubwo, kuko n'iki Huye niwe yagitsinze, n'Ikigali nicyo yatsinze. Reka twakire na Rwaka Claude. Hari abantu babiri muri Rayon Sport muri no minsi navuga ngo b'abanyamahirwe, byose mo birabakundira. Abedi yaje nta muntu uzi ko azawutera, ubu ngubu niwe utwaye Rayon Sport. Rwaka we ashobora gutwara ibikombe byose bikinwa mu Rwanda muri uno mwaka. Noze mvuga nti Rwaka icya shampiyona mu bagore n'icy'abagabo bagiye kuyitwara, n'icy'abagore uzajya kuyitwara cy'igikombe cy'amahoro. Rwaka, umwuka muri Rayon Sport bimeze gute? Waraje ibintu byahindutse? Navuga yuko ni ibyishimo cyane, umwuka umeze neza, intsinzi ziri kuboneka, ni ugushima Imana rwose n'abakinnyi bose na staff muri rusange. Coach, waje n'ubundi uhera kuri Mukura Victory Sport ihuye mu gikombe cy'amahoro, umukino wakinwe inshuro 2 ariko muvayo munganyije, ujya kwa Muhazi muratsinda, wikoze Rubavu muratsinda, muri Stade Amahoro aho bari batsindiwe muratsinze. Coach, ni iki kintu kiri kugufasha, ni iki kiri kugupushinga biri kuguha iyi ntsinzi nyamara ariko warafashe ekipe itari ahantu heza? Murakoze. Nk'uko ubuvuze koko nafashe ekipe dusa nkaho iri muri situation mbi, irimo ibibazo bigiye bitandukanye, n'intsinzi yarabuze. Ikintu cya mbere nabashije ni ukugerageza guhuza na staff nahasanze n'abakinnyi bose muri rusange, tugerageza kuganira twese, twumvisha ko tugomba kuba ikintu kimwe twese, tugaharanira ishema ryonyine ry'ikipe no ku giti cyabo. Ikintu cyafasha ahanini ni ukujera groupe, kuganira n'abakinnyi, abakinnyi bakuru barimo na staff muri rusange, tugerageza turahuza, dusenyera umugozi umwe. Ku cyumweru APR urayifite muri shampiyona, murimo murakubana, ariko none APR kuri finale ku cyumweru bivuze iki kuri wowe? Finale ahora ari finale, ni ibintu bisa nkaho nyine ni match iri important cyane by'umwihariko nk'intego nk'uko nabivuze, intego twe dufite uyu mwaka nuko ibino bikombe bibiri byose tubitwara. Ni ukuvuga ubu akazi ka mbere turagakoze, ariko agasigaye niko gakomeye cyane. Match ya APR ni match tugiye kwicara twitegure neza cyane. Coach wakoze cyane kandi amahirwe masa. Murakoze cyane nawe. Arakoze cyane rero ni umutoza Rwaka.